dusuhuje abakunzi b'ibiganiro byacu, ibiganiro by'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, ubutumwa bwiza bumenyesha abantu ineza y'Imana, urukundo rw'Imana, urukundo Imana yakunze abari mu isi, igashaka uburyo bwo kubakiza, ikabakiza urupfu rw'iteka, ikabaha ubugingo buhoraho biciye muri Kristo. Ibiganiro dutambutsa kuri channel yitwa Ijuruntirikorerwa TV, tunakomeza kurarikira abantu kuyigana kugira ngo bakurikire ubutumwa bwiza tunyuzaho, ndetse no gusangiza amakuru abandi. Hanyuma nge rero uvuga nitwa Emile Nshimiyimana, nkaba ndi umubwiriza butumwa bwiza bw'ubuntu bw'Imana, bw'ineza y'Imana. Nkaba nejejwe rero no kuganira n'abakunzi b'ibiganiro byacu. Ndi kumwe rero n'umuvandimwe nawe tugiye gufatanya ikiganiro cy'uyu munsi, nawe yabibwira hanyuma tugakomeza ikiganiro. Murakoze. Nanjye nshubuje abakunzi b'ikiganiro Ijuruntirikorerwa. Amazina yanjye nitwa Mutsindashyaka Theoneste. Nanjye nezwa cyane no kumwamenya ukuri uko Imana yagennye abantu babona ijuru, kuko ijuru ntabwo rikorerwa. Nubwo adukurikira benshi babwiye ko ijuru rikorerwa, ariko ijuru ntabwo rikorerwa. Yego. Ni ikinyoma rwose, barabeshye. Ijuru ntirikorerwa. Ugize amahirwe yo gukurikira ikiganiro rero, ndetse no gukurikira intuza yacu, urubuga rwacu Ijuru ntirikorerwa, uzabona ibiganiro byinshi bizagufasha kumenya uko wabona ijuru n'iki kirimo utarikoreye, buri Imana biteguye kugira ngo umuntu abashe kubona ijuru. Turabakunda rero, tugiye kubana. Imana ibishimirwe. Amen. Kadushima Imana, turagushimiye Mana yacu, wowe udukunda, wowe waturemye udukunda, ndetse wifuza kubana natwe, ariko umwanzi nawe ntiyatwifuriza ibyiza, ahubwo yifuza kudutanya nawe aciye mu mukurambere wacu Adamu. Yego. Adusaba gukora icyo watubujije gukora, turamwumvira biciye muri Adamu, dutandukanywa nawe, ariko turagushimira ko utaturetse, ahubwo wadushakiye uburyo bwo kongera kugaruka mu bwiza bwawe. Yego. Udushakira umucunguzi Yesu Kristo, aza mu isi yambara umubiri w'abantu, akiranuka mu cyimbo cyacu, ariko aranadupfira kugira ngo urubanza rw'icyaha rwari ruturiho rutuveho. Amen. Aduhindura abakiranutsi imbere yawe. Yego. Ubu turabana mu rugo turidegembya. Yego. Ibyo turabigushimiye. Amen. Ariko umaze kudukiza, waduhaye umurimo wo gukunga n'abandi. Yego. Umurimo w'ivugabutumwa wo gutangaza urukundo wakunze abari mu isi. Tugushimiye aka kanya uduhaye ko gutanga iki kiganiro, usobanurira abadukurikira, natwe kandi uduha amagambo y'ubwenge abasha gukiza imitima y'abayumva. Twiringiye kubana natwe muri byose, urakoze. Amen. Amen. Ikiganiro cy'uyu munsi rero turibanda cyane ku gusobanurira abantu icyaha, cyangwa se uburyo umuntu yabaye umunyabyaha, kubera ko burya kenshi umuntu utazi yava nta nubwo amenye yajya. Burya no kwa muganga kugira ngo bavure indwara, akenshi babanza kumenya indwara iyo ariyo. Yego. Iyo bataramenya indwara umuntu arwaye, burya byagorana kugira ngo banamuvure. Ntabwo n'imiti yo kumuvura batamenya indwara. Yego rwose. Burya niyo mpamvu habaho gusuzuma umurwayi kugira ngo indwara arwaye imenyekane. Abone imiti. Yego rwose. Abantu benshi rero
mu by'ukuri ntabwo bazi aho babereye abanyabyaha. nicyo kibazo Yego, gikomeye. nta nubwo bazi n'indwara barwaye naho bayandurira. Niyo mpamvu rero bagerageza imiti y'uburyo butari bumwe, yego, ariko umuntu akarinda asaza akiri umunyabyaha, atarakira iyo ndwara. atarakira iyo ndwara. Yego, Umuntu ashobora kwivurisha amasengesho, yego, umuntu ashobora kwivurisha kujya muri korali, yego, umuntu ashobora kwivurisha kujya mu idini runaka. Yego. Mbese imiti abantu bagerageza kugira ngo barebe ko bakira icyaha ni imiti myinshi. hari abivurisha kwatura ibyaha byabo, Aha, n'uwo nawo uba mu miti. agasanga pasiteri cyangwa se umuririmbyi runaka cyangwa se mugenzi we runaka cyangwa padiri, Yego, abari ingeri zose zitandukanye yego, bajya kwivura yego, indwara yitwa icyaha, yego, ariko bikarangira umuntu abayeho akaba mu idini akazagenda asaza, yego, ariko ya ndwara itari yakira, atarakira. atarazi yabona ijoro, atazi ko yabona ijoro, kuko nyine ntabwo yigeze amenya uburwayi bwe, Yego. amenye n'umuti wabwo Okay. uwo ariwo. Ariko ikintu kibabaje, iyo miti yo abayitanga bo barahari. barahari Barahari, ariko nabo bavura indwara Yego. batazi, batazi. bityo bakanatanga n'imiti Yego. itariyo. Nibukije amagambo Yego. ari muri Bibiliya, Yego, nta nuko umungo wariwo, Yego. ariko n'amagambo y'umuntu wari urwaye Yego. indwara yo kuva, yego, ayimaye imyaka 12. yego, ngo yagiye mu bahanjuzi n'abavuzi batandukanye, ngibyo byose babimumazeho, yego, ariko ntigeze akira indwara yararwaye yego, yitwa kuva. nibyo n'amagambo ari mu butumwa bwiza agaragaza nyine uriya mudamu wari umaze imyaka ndumva ari nka 12 Yego. ava, Yego, ariko ntaho atari yarageze. yego, N'icyaha rero ubundi nibwo burwayi buruta ubundi burwayi bwose. yego, Umuntu rero ashobora kumarana iyo ndwara imyaka myinshi cyane, yego, yaragiye mu bahanjuzi benshi cyane. yego, yego, Hari igihe umuntu ahindura idini akavuga ati ahangaha ntibavura neza, yego, wenda ngiye hariya ho nahakirira. nahakirira. Ariko bikarangira mu by'ukuri hose ahaburiye umukiro. Ugiye mu misozi itandukanye, abantu usanga abari mu mazi, Yego, abari mu butayu, yego, abikoreye amabuye, yego, abagize gute, mbega bashakisha ngo barebe Yego. amazi iminsi 3 iminsi 4, abari mu buvumo kugira ngo bahangane n'icyaha, bare ko bakira indwara yitwa icyaha. Yego. Ariko ava mu butayu akava ahandi hose agasanga ibyaha ntaho byagiye, Nibyo. aracyari wa wundi. nibyo rwose. Yego. Naho rero wenda tugiye kwinjirira kugira ngo dusobanurire abantu icyaha n'iki, Yego. noneho bityo n'umuntu abe yamenya aho yanduriye, Yego. abe yamenya indwara arwaye, amenye n'umuti wayo, ko indwara yagagaye. Yego. N'umuti. Oya, no mu buryo busanzwe muvandimwe Theoneste bajya bavuga ko ibuye ryagaragaye Yego. ritaba Rikisha rikisha isuka. Burya rero kumenya icyaha nyirizina burya ni intambwe ikomeye yo kugira ngo umuntu abe yamenya n'umuti wacyo, cyangwa se uburyo umuntu noneho yaba umukiranutse. Yego. Icyaha rero cyinjiriye mu mukurambere wacu witwa Adamu. Yego. Nk'uko wenda tugiye no kubiranga ijambo ry'Imana, turahera mu magambo ari mu Itangiriro mu gice cya 2 ku murongo nk'uwa 16, aho Imana yategetse Adamu kutarya ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Uwiteka Imana iramutegeka iti, ku giti cyose cyo muri iyo ngobyi ujye urya imbuto zacyo uko ushaka, ariko igiti cy'ubwenge bumenyesha icyiza n'ikibi ntuzakiryeho, kuko umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. No murongo 16. Ibice 2. Yego. 16. Itangiriro ibice 2 umurongo 16 n'uwa 17. Yego. Aha ni Imana yari iri kubwira Yego. Adamu, nubwo ngushyize muri Edeni, Yego. ariko hari icyo nkubujije. Yego. Nkubujije kuzarya ku giti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Ntuzakirye. Yego. Umunsi wakiriyeho no gupfa uzapfa. Nirwo rupfu nyine. Igitima nabuzaga Adamu kuryaho. Yego. Ni igiti cy'ubwenge bumenyekanisha icyiza n'ikibi. Yego. Bivuze ngo Imana ihashaka umuntu amenye icyiza n'ikibi cyangwa amenya ikibi. Yego. Yego. Imubuza kurya kuri icyo giti rero. Yego. Aho rero naho buriya muvandimwe Theo habamo ikiri nk'ibanga rikomeye, kuko
iyo urebye usanga n'icyo giti ntabwo abantu bakizi. usanga bamwe bavuga bati kurya kw'icyo giti ni ugusambana, barasambanye. abandi bati wasanga ari igiti nk'ibi biti nyine tuzi, ibiti amapome, imyembe se, amaronje, amapera se, n'ibindi biti by'uburyo butari bumwe. ariko si byo, ariko biba ari ngombwa ko n'abantu nyine basobanukirwa ukuri. kuko Yesu yaravuze ngo namwe muzamenya ukuri, kandi ukuri niko kuzababatura. si byo? ubwo rero n'iki giti ariko muvandimwe ngira ngo wagisobanurira abantu. iki giti bavuga aha ngaha cyari Satani. Yego. cyari Satani. Yego. kuko n'ubusanzwe uko birabayanditse, ariko yego, na Yesu ko ari igiti. Yego. ari wo muzabibu w'ukuri. Yego. Yego. icyo giti cyashoboye Satani rero cyabura nuko batazongera Satani. nicyo giti Imana yabuzaga. Yego. Satani rero yaje kuza kurangira n'ubundi aje aza ariko yinjiye mu ishusho y'inzoka. noneho rero azanye n'ababwira ko Imana yababeshye. Yego. nibyo. igiti bakiryaho iyo ngo nimunyumvira, icyo yashatse kuvuga nimunyumvira ntabwo muzapfa. nimumva ibyo babwira, ahubwo ni ukuri muzamera nk'Imana, ahubwo amaso yanyu azahweza. bajya bumvira Satani rero. Yego. Yego. bemera ibyo babwiye. igiti ni Satani. Satani. mbese Imana yaravuze ati ntimukumvire Satani. ni icyo giti. nicyo giti. nimumwumvira, yego, no gupfa muzapfa. nk'uko bisobanuye mu butumwa bwiza n'ubundi bwa Yohana mu gice cya 15, niho Yesu nawe yavuze ati ninjye muzabibu w'ukuri, namwe mukaba amashami. birumvikana rero ko nk'uko Yesu nawe ari igiti, yego, ariko we cyiza, we ni igiti cyiza. na Shitani niko ameze, ari igiti ariko kibi, yego, gitanga urupfu, yego, mu gihe Yesu ari igiti gitanga ubugingo. noneho rero aho biri kumvikana. ariko se ubwenge bw'ikiza n'ikibiho kuki Imana yangaga ko babumenye? kuko wakwibaza impamvu Imana iri kwanga ko umuntu amenya ubwenge ga, nabyo wabyibaza. urakoze muvandimwe, ubundi kumenya ubwenge bw'ikiza n'ikibi no mu buzima busanzwe, yego, ubona nk'abana mu rugo batoya, baba utubebe dutoya, yego, ubona ababyeyi babishimira, yego, aho bita ngo ni ibisekeramwanzi. okay. ibisekeramwanzi rero ni umwe unezeza ababyeyi, unezeza umuntu wari wese, abamunezerewe, kuko ntabaza umwanzi, ntabaza inshuti, ibyo no kwisekera gusa. Yego. Imana ashaka abantu b'abana bayo bari muri ubwo buzima Imana yishimira, ariko nabo bishimira. Yego. Imana bitashaka kwamenya icyiza rero n'ikibi. muri make Imana nk'inyacyubahiro, yego, Imana nk'itegeka yonyine, yego, Imana nk'ishaka kumvirwa, yego, Imana nk'idashaka ko umuntu yigenga, yego, yanze ko yamenya ubwenge bw'ikiza n'ikibi, yego, mbese yanze ko umuntu yagira ubwenge butuma yihitiramo yego, icyiza n'ikibi, yego, ahubwo yifuza ko ariyo yagihitiramo umuntu ikimukwiriye. Aha. ubwo Satani yazanye rero, yazanye umuntu kwigenga, ubundi icyo nicyo cyaha, no kwihitiramo. icyo rero nicyo cyaha, kandi nacyo cyaha nyine. kwigenga no kwihitiramo. kuko wigenze ubwo ntuba ukigenzwe n'Imana. Yego. Yego. nicyo cyaha. uzanabe no mu buzima busanzwe, abana bacu yari bato mu rugo tuba tubagenga, yego, ariko iyo maje kuba umugabo avuga ati nanjye nakoze, ubundi nyine agasohoka mu rugo akagenda, yego, akajya kwigenga, waramubyaye, yego, nta kintu gito wakora ngo umwana wawe, yego, mubana iteka. none siyo mpamvu twashinze ingo zacu se, nuko twageze aho twumva ntagenerwa na papa amasaha yo gutaha, ntiyakugenera ibyo urya, ibyo nambara, abashyitsi bansura. ubwo rero abuti nawe maje gukura rero, papa ngiye gushinga urwanjye nanjye nigenge, uburyo ngo nawe nta muntu wabyara umwana azi ko bazabana iteka ngo mugenge ntibyakunda. nta mwana wabyara ngo uzamugenge uko ushaka ntibyakunda, kubera ko nyine nuko umuntu arimo yamaje kwandura. Nibyo. ni Imana yabujije rero Adamu, ati niba ushaka kwigenga
ntituzaba tukibaye, kuko ndi umutware, ninjye utegeka, ninjye utwara byose. Nushaka kwigenga ubwo uzatandukana nanjye, nicyo byari bivuze. Kandi nutandukana nanjye uzaba upfuye, mbese uzaba uninjiye mu buzima bubi bwose bushoboka, kubera ko ugiye kuba hanze y'ubushake bw'Imana yawe. Ubwo gupfa no kuba hanze y'ubushake bw'Imana, gupfa nyine n'abadukukiye mu byumvi bazi ko urupfa rurunguru tubona rwo gusinzira, ibi ni ukurwa mu mubiri, ariko ubundi umuntu iki unyina ava ko umuntu adapfa, ko umuntu ni umwuka nyine. Ariko gupfa ijambo ry'Imana rivuga no kubaho utandukanye n'Imana, no kubaho nyine uri kubiri n'Imana, no kubaho nyine wigenga, utagengwa n'Imana. Nibyo. Noneho rero icyo gihe Imana imaze gutegeka umuntu gutyo, shitani nawe yaciye inyuma. Arazaganiriza Eva. Arazaganiriza Eva, amuha andi makuru atandukanye nayo Imana yabahaye, yari yahaye Adamu. Nabyo tubisanga mu gice cya 3 cy'urwandiko rwo mu Itangiriro. Iki gitabo cyo mu Itangiriro mu gice cya 3, uhereye nko ku murongo wa mbere niho inkuru itangirira, ariko ntabwo turahera aho ngaho kugira tudasoma byinshi, kandi umwanya ari mutoya. Reka duhere ku murongo wa 4. Iyo nzoka ibwira umugore iti, gupfa ntimuzapfa. Urumva noneho, urumva ko urupfu ntiruriho, mbese ntacyo muzaba, nta kibazo muzagira, si byo se? Ibyo Imana ibakangisha ngo muzapfa, muzamererwa nabi, nta kibazo kizabaho, kuko Imana izi yuko ku munsi mwaziriyeho, mwariye ku mbuto z'icyo giti, amaso yanyu azahweza, mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Uri kumva ku kantu? Mugahindurwa nk'Imana, mukamenya icyiza n'ikibi. Umva ko nabo ntabwo bari bazi icyiza, ntibari bazi ikibi, kuko bari babayeho byose babigenerwa n'Imana, si byo? Arabwira ati ntabwo muzapfa, ahubwo muzamera nk'Imana, mumenye namwe icyiza n'ikibi, mumenye kwihitiramo icyiza n'ikibi, mumenye kwikorera icyiza n'ikibi, mbese mugire ubuzima ariko mwigengaho, mutagengwa n'Imana. Ku murongo wa 6 ngo uwo mugore abonye yuko icyo giti gifite ibyo kurya byiza, kandi ko ari ik'igikundiro, kandi ko ari icyo kwifuza kumenya, ari cyo kwifuriza kumenya umuntu ubwenge, kumenyesha umuntu ubwenge. Urakoze cyane. Asoroma ku mbuto zacyo arazirya, aho n'umugabo we wari kumwe nawe arazirya. Amaso ya bombi arahweza, bamenya yuko bambaye ubusa, badoda ibibabi by'imitini biremeramo ibicocero. Ntiwumva ko bamaje kurya kuri cya giti, banamenye ko nyine kitacyo cyaraje, bamenye ko bambaye ubusa, ntabyo bari bazi, nta n'ikibazo bari bafite cy'imyambarire yabo bari bafite, ariko bamaje kurya kuri cya giti babona bambaye ubusa, ubwo kandi batangiye nyine kwigenga, ko bagiye kwiremera ibicocero mu bibabi by'ibiti ngo bambare. Umva batangiye no, kandi bari basanzwe barambitswe, si byo se? Nta nubwo babona ko bambaye ubusa, ariko impamvu buryo batabonaga ko bambaye ubusa, bari bambaye burya icyubahiro cy'Imana, bari bambaye ubwiza bw'Imana, si byo? Ariko bakimara kurya ku giti, amaso ya bombi arahweza, bahita babona bambaye ubusa. Burya bihita byumvikana ko kwambara ubusa ni ugutakaza bwa buzima Imana yari yarabaremeye kubamo. Bari bapfuye. Kuba kwambara ubusa uwo ni kugupfa nyine. Ubwo bari batandukanye n'Imana, kuko bari bambaye ubwiza bw'Imana, ubwo batandukanye n'ubwiza bw'Imana rero, ahubwo bari bambaye ubwiza bw'umubiri nyine. Hari urugero njya mbona rushushanya ibi bintu. Reba umwana uri mu nda ya mama we, utaravuka, uriya mwana nta myenda yambaye, si byo? Ariko nta niyo akeneye, arambaye buriya, si byo? Nubwo nta bigaragara yakubwira yambaye, ariko buriya arambaye.
sibyo umubyeyi aramwambitse oha kwambara kwe urakoze cyane na Adamu na Eva rero bari bambaye nyine ubwiza bw'Imana sibyo se yego noneho rero bamaze kutumvira Imana bahita bava mu bwiza bw'Imana yego reba wa mwana noneho yavutse sasa yego akimara kugera hanze atandukanyijwe nande n'umubyeyi reba ikibazo gitakivuka abaye kubiri niki n'umubyeyi ahita arira ahitarira nk'ikimenyetso cy'uko ageze ahantu hadasanzwe hatari heza kandi abantu bahita bashakisha utwenda two kugira gute anatangira kunyara kubaza ngo munda yanyara gashya ngo yari mu mwuzuro w'ubuzima bwuzuye bw'umubyeyi we siko bimeze se yego noneho hari yageze rero bigiye gusaba ko noneho bamugaburira bagiye kumuha ibere cyangwa se amata atarakeneye akiri mu nda ese ubwo umuruho Imana yabwiye Adamu na Eva si uwo nyine nimutandukanywa nanjye mugiye kwinjira mu buzima bw'umuruho nk'uko umwana yatandukanye n'umubyeyi yinjira mu buzima bw'umuruho ikibazo kiba kivutse sibyo n'utwendaga bahita bamushakira utwo bamwambika kandi nta kibazo yari afite ariko utwo bamwambika twose ntiyakumva yambaye nk'uko yari yambaye akiri hahandi aho rero birumvikana dore rero bya bicocero barimo baravuga yego umuntu asanze yambaye ubusa yirwanyeho yashatse igisubizo kugira ngo yumve ko yakongera kumera nk'uko yari ameze akiri kumwe n'Imana akiri mu bwiza bw'Imana muvandimwe sibyo ariko ntibishoboka ntabwo bishoboka yagerageje arambara n'igitangaje yego Imana yije yego ukomeje ko ku murongo wa 8 niko havuga Imana ije nubwo yageze kwiyambika ariko yabonye ko yambaye ubusa ngo bumvishe imirindi Imana babona bambaye ubusa bahita bahunga Imana uzi ko ari aho umuntu yatangiye gutinyira Imana yego